Cyapa se urakizi? Kivuga iki? Ahantu hari umuhanda ufunze. Iki ngiki niko kivuga. Kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku muhanda. Bibuza, bitegeka, biranga, Iki kirabuza, biburira. iki kirabuza. Kibuza iki? Eh? Kibuza iki? Kiba kibuza nk'ahantu. Ni ukuvuga ngo kino cyapa iyo ukibonye utwaye ikinyabiziga mu muhanda, kivuga Ntabwo manyura aha, ntabwo nahanyura. Oya, ahubwo ubujijwe guhindukira cyangwa se gusubira inyuma ahantu uvuye. Wagikoze cyane, urakoze. Wereka ikindi. Manze mbazagenzuye numve yuko nabo hari icyo bazi. Mubaze nawe. Okay. Iki cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku muhanda bihe? Birabujijwe guhindukira. Birabujijwe Guhindukira. Ni ikihe cyapa? Kirabuza, kirategeka, kiraranga cyangwa kiraburira? Kirabuza. Kirabuza. Ufite provisoire? Kubera ko dukorera hano i Remera Prince House, hano hakurya, urumva hadusanga.